Ibisumizi, nkwiye inkoni nyinshi, nkwiye imigeri, nkwiye ingume nyinshi, nkwiriye gukubitwa, ariko nyuma y'ibyo byose ntabwo imbabazi, kuko kubaho ntabwo ufite ndabirambiwe. Ya nkwiye inkoni nyinshi, nkwiye imigeri, nkwiye ingume nyinshi, nkwiriye gukubitwa, ariko nyuma y'ibyo byose ntabwo imbabazi, kuko kubaho ntabwo ufite ndabirambiwe. Ndabizi, narabyemera, njye narakosheje, gusa nanjye sinjye n'inzoga zabinkoresheje. Nakoze ibidakwiye, unkosoye nkubwira nabi, uransiga ndisanga ndi jyenyine mu kirambi. Umunsi wose uruse ngo ubusaho kureketa kuba tutari kumwe, ari wowe nambitse impeta. Ubu buzima ndiho busubiza inyuma, muri aka kaga niho nizo nifuza kuguma. Mbabarira umpindukire, baby, ungarukire aho ndusubereye masusurukire. Kuva umunsi ugenda abaye ari njye wizira amakosa, ndayemera. Please mbabarira, ni wowe nshaka, wowe maze amara icyaka mwari waka kwikamba buri mwaka. Gerageza umpane, ariko umbabarire, unsubize icyizere, twongere twibanire, ndakwinginze abakure.